Murakoze cyane. Dukomeje ibyigisho byacu bivuga Yesu ninde. Uyu munsi turaza kuvuga ko Yesu ari ukwezwa kwacu. Turasoma kuva Abalewi 20:26. Aravuga ngo kandi mumbere abera kuko Uwiteka ndi uwera kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba abanjye. Uyu murongo turawusubiramo, kandi mumbere abera kuko ndi uwera kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba abanjye. Hano hari ikintu cyumvikanyemo. Imana iri gusaba abantu kuba abera kuko nayo yera. Hari ikintu cyumvikanyemo hano. Imana irera nayo iri gusaba abantu kuba abera. Imana yerite. Imana yerite. Kuko twe mu myumvire yacu dusanzwe tuzi ko kwera bisaba kuba hari ikintu runaka wakoze, icyo kintu kikadefinisa uko kwera kwawe. Siko? None se ibibazo hano, ko Imana iri kuduhamagarira kuba bera. Imana yera kubera ko yasomye mu kuva 24 ikahabona icyo twita amategeko ya Mose ikayakurikiza. Ko yatubwiye ngo nayo irera. Niba yera se, kandi kwera kwayo bikaba bitayisaba kubanza kumenya amategeko ya Mose no kuyakurikiza. Ubwo si byo. Nuvuga ngo kwera kw'Imana ntago kuba defini n'uko yirebeye mu ndorerwamo y'amategeko ya Mose. Kwera kw'Imana ntigushyirwaho n'uko yakurikiza igashyira mu bikorwa igasohoza amategeko ya Mose. Nta hantu tubona muri Bibiliya Imana yatubwiye ati ngiye nubahiriza amategeko ya Mose yose. Ntibinabaho, ngira ngo murabyumva. Uvuga ngo Imana irera, kandi kwera kw'Imana ni ikindi kintu utapimira mu mategeko ya Mose, kuko amategeko ya Mose yazanywe na Mose. Mose atarayazana, Imana yareraga. Kandi ngo Mose ngo yayahawe yari umuhuza, niko Bibiliya ivuga ngo yahabwa mu ntoki, ngo anayahabwa n'abamarayika. Ndumva byanditse mu Baheburayi, ntabwo ari n'Imana yamuhaye, ni abamarayika ngo bayamuhaye. Abamarayika, uretse ko tugiye muri definisiyo nyinshi ushobora gusanga bifite aho bihurira, ntitubyinjiremo, ariko tuvuge yenda n'Imana yayamuhaye. Yaha Mose nk'umuhuza kugira ngo yashyikirize abantu ari amategeko n'ay'abantu, ntabwo ari ay'Imana. Ariko tubonye ko Imana yera. Kuba Imana yera rero, kandi itarahawe, idafite, itirebera mu mategeko ya Mose, ngo amategeko ya Mose aba ariyo ajajinga kwera kw'Imana, yanzure niba Imana yera cyangwa itera. Ndagira ngo mbumvise ko ubwo kwera kw'Imana ari ikintu gitandukanye cyane, kiri hejuru cyane y'amategeko ya Mose. Noneho rero, murabona ko Imana iduhamagarira kwera nk'uko yera. Ubwo ntibyumvikanye. Imana iraduhamagarira kwera nk'uko yera. Yego. Nk'uko yo yera, niko iri guhamagarira Abisirayeli kwera. Nta nubwo ari Abisirayeli gusa, kuko even Peter nawe, Petero yakota inzu y'umurongo mu isezerano rishya. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 16 aravuga ngo kuko byanditswe ngo muzaba bera kuko ndi uwera. Eh.
Ah, ikintu bise numva mu kindi muzaba bera kuko ndu wera nagari nkuko ndu wera muraba bera kuko Imana ari yera. Uvuga ngo kuko Imana ari yera irabatera namwe kwera. Muzaba bera kuko ndu wera. Because it's written, be holy for I'm holy. Muba bera kuko ndu wera. Noneho tugiye kureba kwera ni iki kiri kuvugwa hano, kuko tumaze kubona ko kwera kuri kuvugwa rwose ni mwirirwe mubirebera mu mategeko ya Mose, kuko ni ikindi kintu kirenze kwera, kirenze amategeko ya Mose, kandi ni ikintu gifite dimansi iri hejuru cyane y'amategeko ya Mose, kuko ni Imana irera. Yareraga Mose ataravuka, yareraga Mose ataratanga amategeko, Imana yareraga Mose amaze gupfa, Imana izakomeza kwera. None iri kuduhamagarira kuba bera kuko nayo ari yera. Uvuga ngo turera kuri iyo dimansiyo y'Imana. Kwera, kwera ni holiness mu Cyongereza. Iryo jambo holiness rishobora kugira amagambo nk'atatu arisobanura mu Kigiriki. Irya mbere ni set apart, gutandukanya. Irya kabiri ni sanctification, irindi ni consecration. Ariko ndaza kwibanda kuri set apart, kuko na hano mu Balewi 20:26 niko Imana yavuze ngo kandi mubabera kuko ndi uwera kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba abanye. Kwera nkunda gutanga urugero rw'ibikoresho byo mu rusengero. Ibikoresho byo mu rusengero byitwaga ibyera, nta kindi kintu kidasanzwe cyabayeho rwose. Amabuye byakorwagamo, yaba ifeza, yaba umuringa, yaba isahabu, yacukurwaga mu isi, yacukurwaga mu birombe nk'iby'ibindi bikoresho byose bikorwa muri ayo mabuye aho yabaga yacukurwa. Bashoboraga kuzana izahabu bakayicamo kabiri, imwe igice kimwe bakakijyana gukora mu rusengero, ikindi bakakijyana gukora mu kabari. Ikigiye mu kabari kikaba gihumanye, ikigiye mu rusengero kikaba ari icyera, kikaba cyejejwe. Kubera iki ikigiye mu rusengero cyejejwe? Kuko ndu wera. Icyo gikoresho kigiye kuba muri presence, kigiye kuba Imana iri, kiritwa icyera. Nta taske runaka icyo gikoresho bagisabye gukora ngo kibikere, kuko gusa kiri ahera cyahita kibikere. Cya gikoresho cyagiye ahantu hahumanye kirabigihumanye. Mu yandi magambo, kwera bifite ahantu bihuriye n'ahantu uri kurusha ibyo ukora, imirimo. Uvuga ngo iyo Pawulo yarabivuze Abakorinto ba mbere 1:30 haravuga ngo niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge buva ku Mana, icya mbere, icya kabiri no gukiranuka, icya gatatu no kwezwa, hakazaho n'ikindi cya kane no gucungurwa. Kristo Yesu yaduhindukiye kwezwa. Gute Yesu ubwo yaduhindukiye kwezwa? Icyambere mbanza kuvuga hano, mumenye ko Imana niyo standard unity yo kwezwa. Imana niyo idefinisa kwera. Mubyumve, niyo itanga ubusobanuro bwo kwera. Nuvuga ngo niba ushaka kuba uwera, menya icyo Imana yita kwera. Kuko twabibonye amategeko ya Mose nta definisa kwera. Imana niyo standard unity yo kwera. Imana niyo ya provinga kwera. Amen. Nukuvuga ngo iyo uri confirmed ni Imana. Iyo uri confirmed n'ibitekerezo by'Imana, iyo uri mu murongo, aha nabuze
kapirere nziza nkoresha. Iyo uri mu murongo Imana yemera, uba wera. Iyo uri mu murongo Imana yemera, uba wera. Mubyibuke mu byigisho bishize twabonye ko Kristo ni mindset y'Imana. Nufa ngo niba Kristo ari mindset y'Imana, Kristo yaduhishuriye umutima w'Imana, aduhishurira umurongo w'Imana, ibitekerezo uko bimeze by'Imana, natwe turabyizera, tuba convinced nabyo, duhita duhinduka abera. Kubera iki? Turi mu mujyo umwe n'Imana, kandi ibyo nta handi hantu ubihishurirwa ubimenya uretse muri Kristo Yesu. Rero muri Kristo Yesu twabaye abera nk'uko Imana yera. Urumva noneho biri kugenda byumvikana, twabaye abera nk'uko Imana yera muri Kristo Yesu, tutabihawe n'imirimo twakoze, tubihawe n'uko twahindukiye, tugira wa mutima wari muri Kristo Yesu. Umutima wari muri Kristo ni have the mind that was in Christ. Mugire uya mindset yari muri Yesu, kandi twabonye ko mindset yari muri Yesu yari mind y'Imana. Tukimara guhishurirwa umutima w'Imana tukamenya icyo Imana itekereza, tukacyakira kikaba ari tukagira iyo mitekerereze, twahise duhinduka abera, kuko Imana niyo standard, niyo standard yo kwezwa. Amen. Nuva n'uyu ujya kureba niba wejeje cyangwa utejejwe, ntukagire izindi factors ukonsidera. Ujye ureba niba ibitekerezo byawe uko wumva ibintu biri mu murongo umwe n'iby'Imana ishaka. Kandi icyo Imana ishaka ninde? Ni Kristo. Niyo mindset y'Imana. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo yaduhindukiye Kristo, yaduhindukiye kwezwa. Amen. Ndumva ntari kubasha kubisobanura neza neza uko ndi kubyumva, ariko kwezwa gufite aho guhuriye n'ahantu uri kurusha ibyo ukora. Niba uri mu rusengero uruwera. Pawulo yabwiye abakristo b'i Korinto, Abakorinto ba mbere igice cya mbere guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa kabiri, abango Pawulo wahamagariwe kuba intumwa ya Yesu Kristo nk'uko Imana yashatse na sostene mwene data. Turabandikiye mwebwe abo mu itorero ry'Imana ry'i Korinto. Umva n'abakristo basanzwe b'i Korinto batuye i Korinto, b'i Korinto ibikorwa byabo byose bikorera i Korinto, ariko ngo berejwe muri Kristo Yesu kandi bahamagariwe kuba abera. Bari bari ahantu handi handi, barahamagarwa ngo nimuze mubabere hamwe n'abantu bose bambariza hose izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ariwe mwami wabo n'uwacu. So, icyo nshaka kuvuga hano ni iki? Abakristo b'i Korinto berejwe muri Kristo Yesu. Bageze muri Kristo bahinduka abera, babaye bya bikoresho byo mu rusengero bigera mu rusengero bikitwa ibyera, nta kindi kintu. Natwe rero niko iyo turi muri Kristo Yesu duhinduka abera. Kubera iki? Tubabera bitewe n'uko turi mu murongo umwe n'uko Imana itekereza, dufite kwa gutekereza kwari kuri muri Kristo Yesu. Kuko uko gutekereza kwari kuri muri Kristo Yesu ni ukuhe? Ni ugutekereza kw'Imana, ni ukumenya uko Imana yumva ibi. Bene data, ndagira ngo mbabwire iki kintu, dukeneye abigisha bari strong, bahishuriwe neza Yesu Kristo, bahishuriwe neza Yesu Kristo. Ibintu ndabivuga kuko nibo babasha kutumenyesha Imana itekereza, niki kiri ku ndiba y'umutima w'Imana. Ese ugukiranuka turi kwigisha dufite twakuriyemo twize twamenye, niko gukiranuka Imana ishaka? Niko gukiranuka kuri ku mutima w'Imana? Gukiranuka ni Kristo, kwezwa ni Kristo. Niba wizera Yesu Kristo urakiranuka,
urejejwe waracunguwe ufite n'ubwenge n'ubwenge buva ku Mana. Amen. Amen. Hari undi murongo Mateo 6:31 ariko mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo ibyo byose muzabyongerera. Umvise hari ugukiranuka kw'abantu, hari no gukiranuka kw'Imana. Nasomye Bibiliya inshuro nyinshi iyi kwayo ntayibona, sinzi aho yari yaragiye. Kwayo. Nabigisha benshi baravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka yo namo. Hari ugukiranuka kwinshi. Ushobora iyo wubahiriza amategeko ya Mose ubufite gukiranuka kwa Mose. Iyo wubahiriza amategeko y'igihugu utuyemo uburi umukiranutsi ku itegeko nshinga ry'igihugu cyawe. Iyo wubahiriza amategeko y'umuco, umuco w'igihugu runaka, uburi umukiranutsi mu maso y'abantu. Ariko hari ugukiranuka kw'Imana. Pawulo yarabivuze mu Baroma 3. Aravuga ngo icyakora ari ugukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. None se ubyumva, kudaheshwa n'amategeko. Hari ukundi gukiranuka kwahishuwe. Uko gukiranuka ntago gutangwa n'amategeko. Nta nubwo wagupimira ku mategeko. Oya, nk'uko nabivuze, Imana ni yera, amategeko yabo hatabaho, amategeko ataraza Imana yareraga. Anazi komeza kwera kandi Imana ntago tuyeva kwera kwayo ntago tukweva ruwetingira mu mategeko ya Mose. Oya, yera irera. Na Paulo avuga ngo hari ugukiranuka kwaje kwahishu kudaheshwa n'amategeko. Ngo ariko amategeko nibyahanuwe ngo nibyo biguhamya. Kuguhamya no nibyo byaguhanuraga. Amategeko nibyahanuwe byahanuraga kugukiranuka. Ariko uko gukiranuka ntikuva ntikunapimirwa nta n'ahantu guhuriye n'amategeko ya Mose. Ngo uko niko gukiranuka abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo. Amen. Rero icyo nashaka kuvuga ni iki? Kwera gufite ahantu guhuriye n'ahantu uri kurusha uko gufite aho guhuriye n'ibintu ukora. Kandi akenshi ahantu uri naditamayininga ibintu ukora. Rero gukiranuka dufite kwera kw'Imana. Uko kwera kw'Imana nta hantu guhurira n'amategeko. Ntigutangwa n'amategeko, nta nubwo kuba evaluated n'amategeko. Niko kwera kw'Imana. Niko Imana iri kutubwira ngo mubabera kuko ndi uwera. Iyo ndi uwera mukaza aho ndi mubabera. Kandi uko gukiranuka cyangwa se uko kwezwa gutangwa n'Imana, kuko Imana niyo igena kwera. Iyo ushaka kureba kwera ureba Imana. Niyo itanga kwera, nitanga imirongo yo kwera. Iyo wayizeho, iyo wamaze gusoma, kandi Kristo ni we nzira itugeza ku Mana, uba wejejwe. Rero kwera ni to be set apart. Kera twari dufite imyumvire ya yindi twabonye ya Adamu yahumanye ari nayo abantu benshi bafite. Ariko muri Kristo Yesu hari ijambo Pawulo yandikiye Abaroma abangwa abo yamenye kera, yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo ngo abe imfura muri bene se benshi. Ngo abo yamenye kera yarabatoranije, abo yatoranije yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindishije, abo yatsindishije yabahaye ubwiza. Sinzi niba mbitondekanije neza, ariko hari abantu bahamagawe kuva muri icyo kintu cy'inyanja cy'isi imyumvire ya Adamu ya nyuma yo kwitandukanya n'Imana, barahamagarwa, baraza baramurikirwa, batandukanywa n'icyo kintu cyose gisigaye cy'ikidini dini cyo kwa Adamu wa mbere, icyo kintu cy'imindset cyo kumva ko imirimo yawe ari kugira uwera cyangwa se ariyo ikujyana ikakugeza ku ntebe y'Imana. Abo rero babaye seted apart, bazanwa mu rusengero bahabwa gutekereza kw'Imana. Bamaze guhabwa gutekereza kw'Imana, ariko Kristo kukwakira gusa, kwakira uko gutekereza kw'Imana tuzanajyamo in details. Nicyo cyatumye bahita bahinduka abera. Amen. Rero mwene data, niba uzi Yesu
ni bo barakiriye Yesu ufite kwera kw'Imana. Kwera kw'Imana twabonye kutatangwa n'amategeko, kutanaba evaluated n'amategeko. Kuko Imana yeraga Mose atarabaho, Imana yeraga Mose ataratanga amategeko, Imana yeraga, Imana yahoze yera, kandi natwe iraduhamagarira kuba bera nk'uko nayo ari yo. Bibiliya iraryoha cyane. Iraryoha cyane. Imana yera Mose atahari. Imana yera ibitambo bitatanzwe. Imana yera insengero zitubatswe. Imana yera amakorali atariho, amawoshipitima atariho. Imana irera. Imana yera abapasiteri n'abashumba n'abadiakoni batahari. Imana irera ibyo byose, iyo masiteme yose ataraza, Imana yareraga. Rero natwe biri kutubwira ngo mube abera kuko nduwe, muze mbahe uko kwera kwanjye kutari cipu, utana kompara no kwera mu gusanzwe kuvugwa ngo ni ukwera ko mu buryo bw'Imana. Ndagira ngo umwuka wera ari buze gusobanura ibintu birenze cyane cyane ibyo navuze, kuko nagiye mbura amagambo yo gukoresha muri ibi bintu, nagiye mbura ukuntu mbisobanura. Ariko mwumve ko kwera Imana iduhamagarira ari ukwayo, kudatangwa na Mose, kutanaba evaluated na Mose. Ntabwo Mose afite ubushobozi bwo kwevaluating ubwo kwera, nta nubwo afite ubushobozi bwo kugaragaza. Ni ukwera kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Murakoze. Imana ibahe umugisha.